Nshuti bakunzi mudukurikiye kuri Nice Ndatabaye TV ndetse na UMOJAWETUTV tukaba tubazanye umutumirwa n'umukozi w'Imana ukorera Imana mu buryo bwe bwihariye bwa muzika akaba yitwa Prince. Prince rero urashaka kugira abantu badukurikiye hi ndetse ukanababwira last name yawe kuko nababwiye first name. Muraho neza nshuti za Nice Ndatabaye TV ndanezerewe cyane kuba ndi hano je nitwa Omben Prince nkaba ntuye hano muri Edmonton. Hey, yeah. Harya kamoso sirya. Kamoso ni ryanjye nari. Na kamoso ni ryanjye. Aya urumva ko nahise ahisajya mu ndangamuntu. Ahisajya mu tagiye mu karangamuntu. Yeah, okay, ni Prince rero tugiye kuganira nawe. Prince ni umuntu utunganya umuziki hano muri Edmonton. Prince rero nyuma y'igihe kinini dushakisha abantu nkawe badufasha mu gutunganya umuziki abantu bakaruha tukajya muri Afrika. Ugize gutya rero uraza. Yeah. Prince ese urutugyanirize ku rugendo rwawe ukuntu watangiye urugendo rwo gutunganya amajwi mu buryo bwa production mu buryo bw'icyongereza mu rurimi rw'icyongereza ese wabitangiye ryari? Ah ibintu nabitangiye 2007. Wow. Nabitangiye 2007 icyo gihe nari nkira akana gato ndi muri secondaire. Ndangize secondaire n'ubundi mbikomerezaho. Ya nicyo gihe natangiye production. Icyo gihe natangiye nkiri ibukavu ariko ntarabikora mu buryo bw'akazi ngo bibe akazi nakora buri munsi. Ndi mu Rwanda rero niho nabigize akazi. So ngira amahirwe mpitampura n'aba ahantu nakoraga haje abantu babongereza babiri ni nabo bampaye information ya mbere ya production. Oh wow. Ya bo ngabo rero noneho nyuma yaho ntangira kubona ama opportunity bitewe ku kazi n'ahantu nakoraga mu Rwanda nkagenda i Burayi nkakora amakosi mu Buholandi nkasubira mu Rwanda nkajya mu Buholandi nkasubira mu Rwanda nkajya mu Budage nkasubira mu Rwanda ndi kubyihuguramo kuva icyo gihe cyose kugeza ubu ngubu. Wow. Yeah. Prince rero ati natangira i Bukavu aho ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Yeah. Kubatahazi ati niho nahereye. Ah Prince. Ndumva warabitangiye kera kandi ndumva mu byukuri ari ibintu byiza kumenya amateka yawe. Yeah. Ese wabitangiye uteganya ko bizakugeza kucyo kubikora nk'akazi cyangwa kubikora as a hobby mugani wabongereza ikintu tuwumva cyo gushimira? Nago nigize mbitekereza ko bizaba akazi. Cyane ko nari ndi mu ishuri hari ibindi ndi kwiga ibya electronic numvaga ari byo bintu ngomba gukora nabyo bizantunga. Ariko uko natangiye muri korale nkacuranga muri worship team no ntangira kubona andi makorale ari kunyitabaza bagiye mu ma studio bakankenera ko ngenda kubafasha ida gucuranga cyangwa kufata mu bintu by'ama mixage icyo gihe bakoreshaga ibintu bya analog. So mukajya muri mixage mukagenda muzamura amajwi kuri mixer icyo gihe rero nk'umuntu wabonaga w'incakura cyane bakambwira muri ibyo ngwino duherekeze tujye gukora ama mixage muri ubwo buryo nkabwo gati muzamure soprano muzamure alto muzamure tenor blablabla byamara kuba balanced none tukabibouncinga bigasohoka indirimbo zigasohoka. Oh nza kubona si ibintu ze rero bishobora kuvamo akazi nubwo nicyo gihe natangiye kubitekerezamo rero nk'akazi. Wow. Ariko ahantu nakoraga nibo babigizemo uruhare runini cyane kuko banyumvishaga ko ba icyo gihe bahise bubakana studio nini. Niyo myaka yose nkubwiye niho nakoze imyaka sinago nigize mpindura studio. Wow. Nakoreye hano hamwe i Kigali. So abo bantu nibo babigizemo uruhare runini kuko baransupportinze mu byo bashoboye. Nangishyiraho ubushake bwanjye ibintu bigenda neza. Wow. None mpita mbigira akazi birantunga bitunga abanjye kugeza n'uyu munsi. Wow. Yeah. Prince rero ati rwose birantunze baca umugani bakavuga ngo ni mu rurimi rwacu bakavuga ngo mu gutakiza no kuroga. Yeah. Nukufisha kuba mu kiti cyose wakora. Yeah. Ko cyagutunga. Ese Prince muri ibi bihugu ko tubizi ko hano muri Canada muri Edmonton utuye cyangwa se dutuye ko ari ahantu abantu baba bari bize cyane. Ese uyu mwuga wawe wa studio nibyo ukora nk'akazi cyangwa ufite akandi kazi ukora? Bon hano ndiga. Yeah. Hano ndiga ndikwiga ndikora social worker. So ndazarangiza amashuri yanjye mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka. So ariko ubu ngubu ndi full time mu ishuri none nyuma y'ishuri nkakora ibi ngibi. Okay. Kunanze kujya mu bintu byinshi kugira ngo bitambana byinshi ko byangora kubijera. Okay.
so mita mfata ibintu biri ishuri n'ibingi bya production. Wow, Prince ati rero tinjewe ndiga tinyuma yangu akora umuziki. Ese Prince ku muntu waba ushaka kuza kukureba cyangwa se ashaka ko mumufasha kubijyanye no gutunganya indirimbo, ese yababona gute? Ese hari social media mukoresha? Kuri nkoresha kuri Facebook ni Prince Ombeni, ahorambona ku Instagram ni Decconect. Decconect on some Decconect uhitumbona kuko Instagram yanje ni ya TV ni ya TV yanje nkoresha byose nabyitire rimwe ni Decconect. Yego. Cyangwa abandi hari nimero y'akazi bampamagaraho bakambona. Okay, ubwo turaza kuza kubaha nimero ya Prince muri comment kugira ngo muze kubasha kumubona ku bantu bifuza ko yabafasha. Yeah. Ese Prince nyuma yo kuza Edmonton wasanze abantu benshi aba bibagora gutunganya indirimbo, abenshi bakabasha kubituma muri Afrika, bamwe bikabatindira, of course birumvikana kubera distance. Yeah. Gukorera on distance online ukuntu bigenda bigora abantu. Ese nk'uko ugenda ubibona mu kazi kanyu ka buri munsi, hari abantu ubona bagende babagana batangiye kumenya ko muri hano, uko bitagikenewe cyane gukora ingendo ziri? Ni benshi cyane kuko mbere yuko nzano muri Edmonton nari ntuye Toronto. Yego. Nari ntuye Toronto, ariko Toronto nabaga mu kazi imisios. No kuva no ku cyumweru rimwe na rimwe narakoraga, so ugasanga amasaha menshi narandi mu kazi. Yep. So ibi ngibi simbikore. Ariko abantu batuye na Edmonton bakaguma bambwira byagizwemo uruhare cyane na brother Ever Rwibutso. Yep. So yaramamagaraga kenshi, ngwino Prince kureka kazi kuza muri ibi bla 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 bla. Ariko ngeze hano na byarantunguye kuko natekereza ko bizafata nk'imyaka ibiri kugira ngo wenda abantu bamenye ko mpari. Ariko mu mezi nk'atatu gusa abantu bari bamenetse, noneho nta nubwo ari muri community yacu gusa, iyo muri East Africa. No, hahise haza n'abandi Nigerians, iyo muri Ghana, muri za Cote d'Ivoire, Cameroon. Wow. No kuvuga ngo Afrika yose hano muri Edmonton antenne zose ziri kuri jyewe. Yeah, kandi sinzi ukuntu. Wow. Babimenya bo bafite ukuntu babwirana. Yes. Jya kumva gusa umuntu akamamagara cyangwa akanyandikira. Mm-hmm. Nkubwira ngo ino. Wow. Usanga ha kameme bimeze neza mu byukuri. Reka nanjye wenda ngira icyo nabivugaho, umuntu wese udukurikiye na kurangira ku Kana Prince. Mm-hmm. Kuko nanjye ari mu bantu bantunganyiriza umuziki, abikora neza ku gihe kandi abikora neza n'umwizerwa, ibyo mwavuganye byose arabikora. Mm-hmm. So Prince, reka tugushimire cyane. Nakoze cyane kuba waremeye ubutumire cyangwa kuba waremeye kuza muri Edmonton. Yeah. Ndetse ukabona gukora umurimo wawe hano kudufasha kugira ngo ubutumwa dutanga mu ndirimbo ugere ku bantu benshi. Mm-hmm. Mbere yuko tugana ku musozo, ese hari ikintu wumva twasize wifuza kubwira abakunzi bawe badukurikiye muri akanya? Nta kintu gihambaye icyo nababwira, gusa n'abahanzi nababwira abantu batuye hano muri Edmonton, n'abahanzi nababwira gusa gukorera hamwe dasine. Nibakorere hamwe bafashanye, ushaka support uwunda imuhe, kuko urabona mu urebye no muri Afrika, USA, abahanzi bashira hamwe gutya. Okay. Bashira hamwe none ugasanga barazamura ikintu kimwe bose bari kumwe. None umuziki ukabona hariyo movement, abantu barakorana umunsi kuwundi. Ariko hano urabona haracyarimo akantu ka delay, harimo akantu. Donc abantu ntabwo bari flexible muri icyo kintu. Sa abantu bakeneye ko bakorerana hamwe ibintu bizagenda neza kurusha. Ese Prince, biterwa n'iki? Nuko abantu bari busy cyangwa n'izindi mpamvu? Ubona we byiterwa n'iki? Si kuba busy gusa, abantu bari busy yego, ariko harimo no kwikunda. Harimo no kwikunda. So hano kuko urabona ni igihugu gifite ama opportunities menshi. So niyo umuntu abonye ki agize amahirwe yo kumenya ikintu cyamugirira kamaro muri field y'umuziki, abenshi ntabwo ashaka kukiganiriza uwundi. So ugasanga abantu barikubira bariharira. So abantu basharinze informations, so bishobora kugirira abandi akamaro. Wow, Prince akaba atanze inama nziza. Yeah. Ati gufashanya buriya nibyo by'ingenzi, kandi nibyo koko bavuga ngo umutwe umwe ntabwo wigira inama. Yeah. Munsi yo gusara. Yeah. So rero ni byiza ko abantu bagirana inama kandi ngo babiri bararutumwe. For sure. Prince, reka tugushimire kuba watwitabye ndetse ukabasha no kuganiriza abantu bikorwa ukora. Reka rero tugushimire kandi ubutaha nitwongera kubatumira, reka twizere ko muzongera kutwitaba. Nzaza wese. Asante. Murakoze cyane. Reka dushimire umoja wetu TV bari ku buhanga bw'ibyuma badufashije.
kugira ngo tubageze ibiganiro. Asante sana. Ubutaha, ciao ciao. Peace. Prince, ese iyo mumaje gutunganyiriza umuntu audio cyangwa se mukamutunganyiriza indirimbo mu buryo bw'amajwi. Ese mumufasha iki mu kugira ngo yandirimbo nayo ibashe kubona amashusho? Ese hari cyo mubiteganya? Ya turabikora nkuko nakubwiye ngo ni nacyo nari nkubwiye mukanya cy'ubufatanye. Hano nagerageje icyo gihe nshoboye, nawe ufite ibyo wakoze nkuko bavuze utegura biriya. Hari abantu benshi nkorana nabo kubyerekeranye n'ama video, harimo witwa Charlie, hari witwa BK, n'uyu Eve, urabona ko nawe yajemo. So urabona ubwo bufatanye bw'abo bantu bose, n'abantu bari kugenda bihuza kugira ngo hagire igikorwa kibe hano. So none za stress abantu bagiraga bava hano bajya muri Afrika bagira gute batinze ibintu bi donc ko ibintu bikaguma mu kirere, abantu bakaguma na stress adashira, bimwe bikanabura ugasanga abantu bari kuririra nga nta mpamvu y'ibyo bintu. Hano ibintu byose birashoboka, hari kamera nziza hano, hari uburyo bwose no muri Afrika badafite. So nta mpamvu rero kugira ngo abantu bagire izo stress, kandi ibintu byose tubifite hano, why not tutabikora? Twishize hamwe rero nawo bagabo turi kubikoraho. Ubu nta kibazo cy'ama video zifite, urabona ko ama video amazi iminsi asohoka hano, zose turi kugenda tuzikora. Wow. Yeah. Prince uti rero igisubizo cyarabonetse. Prince rero akabandi kabazo k'amatsiko twakubaza kugira ngo turangize ikiganiro cyacu. Ese ni iki muteganyiriza abakunzi banyu mu mwaka wa 2023? Wow, ni kibazo cyiza. Tubateganyiriza ibintu byiza kurusha ibyo twakoze mu mwaka ushize. Wow. Cyane ko twari tukiri no gutangira. Turi kureba ko ibintu bishoboka. Yego. Ariko kuva tumaze kubona ko bishoboka, ikintu cya mbere turashaka kwagura. Ni ukwagura bikaba akazi. Ese ndi kwibaza n'ubundi turi mu ishuri tuzakorera abantu pourquoi pas tutakwikorera ahubwo duhereza abandi akazi. Si ibintu turateganya kubigira binini. Bibe binini bibyara akazi ku buryo kagaburira n'abandi bantu. So ntibibe gusa gukora muri studio no gukora video, tugure na sound system ku buryo izajya iserva abantu bafite ama mariage, izajya iserva abantu bafite ama concert. So ni izo gahunda zifite kugira ngo ikintu cyaguke, apana kuguma gusa ahantu habaniye. So umuntu naza tumuhereze iyo package yose agenda ari satisfait. Kuko uteguye nk'ibyo bitaramo, amafaranga utanga urayazi, kubona sound system, kubona ibiki, ariko ibyo byose tushobora kubikora, kandi byose bikaba tugatanga iyo package yose yuzuye. Wow. Iyo ubundi iyo tugira amahirwe yo kuganiriza abatumirwa bacu, hari ikibazo kimwe tubabaza, hari nacyo dushaka kubaza cyanyuma turangiza. Utubwire ikintu kimwe ukunda, utubwire n'ikintu kimwe wanga. Njyewe nkunda umuziki. Kunda muziki. Icyo nanga umuntu mbesha. Good. Yeah. Thank you. No problem.